Twongeye kubasuhuza, abakunzi bacu mudukunda kandi muhora mudukurikiye. Iyi ni Korale Christus Regnat yabateguriye isomo ryitwa Twige Muzika kandi ihora iribagezaho. Ngewe ndi Bahati Welarisi. Noneho nyuma y'urwego nyuranyazina ngwiza, reka turebe urwego nyuranyazina mpina. Icy'ingenzi ni uko ufata iriya formule. Formule y'urwego nyuranyazina mpina ni uko yo igomba kugira interahatatu mpina. Nabikubwiye, ni interahatatu ifite ingere n'akagere hagati y'inota rya mbere n'irya gatatu, bihita byumvikana. Hanyuma interahatatu ngwiza irimo ibice bitatu by'ingenzi, ibyiciro bitatu by'ingenzi, cyangwa se iboneka mu buryo butatu bw'ingenzi. Hari iyo bita la gamme mineure archaïque, cyangwa se urwego rw'amanota rwakoreshwaga kera. Ni urwego ruboneka twifashishije neza urwego rw'amanota ruri ngwiza. Hanyuma urwo rwego ruba rufite ingeri hagati y'inota rya mbere n'irya kabiri, ingeri hagati y'inota rya kabiri n'irya gatatu, oya, ingeri hagati y'inota rya mbere n'irya kabiri, akagera hagati ya kabiri na gatatu, ingeri hagati ya gatatu na kane, ingeri hagati ya kane na gatanu, akagera hagati ya gatanu na gatandatu, ingeri hagati ya gatandatu na karindwi, n'ingeri hagati ya karindwi n'umunani. Urwo rwitwa la gamme mineure archaïque, cyangwa se ni urwego abenshi bita urushaje. Ni urwego ruboneka twifashishije urwego nyirizina ngwiza rwujuje ibyangombwa. Hanyuma hakaba urundi rwego rw'amanota mpina rwitwa urwego mpuzarugwiro. Urwego mpuzarugwiro ni urwego ruba rwarakozwe cyangwa rukorwa hashingiwe mu buryo bwo kuzashyiraho andi majwi menshi aherekeza amajwi shingiro. Urwo rwego rutandukanye n'urwo tumaze kuvuga, kuko rwo rugira ingeri hagati y'inota rya mbere n'irya kabiri, akagera hagati y'irya kabiri n'irya gatatu, ingeri hagati y'irya gatatu n'irya kane, ingeri hagati y'irya kane n'irya gatanu, akagera hagati y'irya gatanu n'irya gatandatu, ingere n'akagere hagati y'irya gatandatu n'irya karindwi, n'akagere hagati y'irya karindwi n'irya munani. Icyiciro cya gatatu cy'urwego mpina ni urwego bita urwego rw'ijwi nyamuririmbo. Urwo rwego, cyangwa se la gamme mélodique, ni urwego rutondetse ku buryo hagati y'inota rya mbere n'irya kabiri habonekamo ingere, kabiri gatatu hakabonekamo akagere, gatatu kane hakabonekamo ingere, kane gatanu hakabonekamo ingere, gatanu gatandatu hakabonekamo akagere, gatandatu karindwi hakabonekamo ingere, karindwi umunani hakabonekamo akagere. Nufata imyitozo uzabona uko ayo manota atondetse, kuko utwo tugere n'ingere bigenda bihindagurika bizamo twifashishije bya bimenyetso mpinduzo byitwa mpanuka, kubera ko biri gukoreshwa hagati muri muhundwanota mu manota. Iyo witegereje izi nzego mpina mu moko yazo atatu uko tumaze kuzivuga, itandukaniro riri hagati mu manota ari hagati mu byimbo nka bitatu bya nyuma, ni ukuvuga kuva ku inota rya gatanu kugera ku nota rya munani. Ahandi hose birasa, ari kuva ku rya gatanu kugera ku rya munani niho ubona harimo itandukaniro. Uko urwego rw'amanota rero rukorwa, ni gute dukora urwego rw'amanota? Urugero natanze hano ngiye guhita ndugarukamo mu kanya. Duhereye ku ngenajwi ya do, dushobora gukora n'izindi ngenajwi ngwiza twifashishije ingejuru n'inyikisho nk'ibimenyetso mpanuka, tugashyira ingere n'utugere aho bigomba kujya. Nibyo nakoze aha ngaha. Aha twakoze urwego rwa ré majeur twifashishije ibimenyetso mpanuka, tugashyira ingere n'utugere aho bigomba kujya. Two tugiye gutangira gukora urwego rw'amanota. Inota rya mbere rya buri rwego rw'amanota ryitwa imbimbuzi, inota mbimbuzi cyangwa se la tonique. Ni ukuvuga ko muri gamme ya do, do izaba ari la tonique. Ni ukuvuga ko muri gamme ya ré, la tonique izaba ari ré. Muri gamme ya mi, la tonique izaba ari mi. Muri gamme ya fa, la tonique izaba ari fa. Muri gamme ya la dièse, la tonique izaba ari. Ni ukuvuga ngo inota rya mbere rya buri rwego ryitwa inota mbimbuzi. Ako kantu mugafate, naryo ritanga izina ry'ingenajwi. Ni ukuvuga ngo iyo ngenajwi, iyo gamme, urwego rw'amanota rwitirirwa iryo nota rya mbere. Iyo turihereyeho rero kugira ngo twubake ingenajwi ngwiza, tugomba kuba dufite iyi formule twavuze hano: ingere, ingere, akagere, ingere, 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 akagere. Muri note birimo, urabibona mu myitozo cyane. Hanyuma mu myitozo turasangamo uko twatondetse inzego z'amanota zikurikirana twifashishije ibimenyetso mpanuka. Ni kuri paji ya 68 igitabo turi gukoresha, kugeza kuri paji ya 69. Nk'uko rero bigaragara muri note, nk'uko tumaze kubivuga, tuvuga impuzangeno cyangwa irangirahamwe iyo amanota arenze rimwe ahuje umurangiro cyangwa acurangirwa ku murya umwe w'inanga, nyamara atandukanyije amazina. Twatanze ingero nyinshi icyo gihe, igihe twavugaga irangirahamwe. Noneho ahangaha twari tugeze icyo twari tugiye kuvugaho, icyo tugamije turimo tuvuga uburyo bwo gukora urwego rw'amanota, ni uko ushobora gusanga iyi gamme yitwa ré majeur ishobora kugira irindi zina bitewe n'uko twakoresheje cya kindi twise irangira hamwe. Reka byandike ntya: iyi gamme yitwa ré ishobora kwitwa gamme ya do double dièse majeur, niba amanota ashobora kugira irangira hamwe, n'inzego z'amanota zishobora kugira amanota atangira, azitangira afite irangira hamwe, noneho bikaza gutuma izo nzego z'amanota zigira amazina atandukanye kandi zitondetse ku buryo bumwe. Zitondetse ku buryo bumwe ariko zifite amazina atandukanye. Mu myitozo muraza kubibona. Icyitonderwa rero: buri ngenajwi igira ingenajwi mpina bihuje umwatuzo. Umwatuzo nababwiye ko ari igihe twakoresheje dièse cyangwa bémol ku ntangiriro ya muhundwanota. Tugiye kuza kubisobanura neza mu cyiciro gikurikiraho, ariko noneho icyo twari tugambiriye kuvuga hano kugira ngo ukimenye, ingenajwi nabivuze ngo buri ngenajwi ngwiza igira ingenajwi mpina bihuje umwatuzo. Iyo ngenajwi yitwa ingenajwi nsanira cyangwa se la gamme relative. Aka kantu mukumve: iyo ushaka kumenya imbimbuzi y'ingenajwi nsanira mpina mu ngenajwi ngwiza ufite, ubara ingere n'akagere umanuka uhereye ku mbimbuzi ngwiza y'iyo ngenajwi wari ufite. Aka kantu karebe: dufite ingenajwi ya ré, bivuze ko imbimbuzi ngwiza ari ré, ré. Kugira ngo tugere ku mbimbuzi tuzita mpina iri muri uru rukurikirane rwa ré, turamanukaho amanota atatu. Ni ukuvuga ngo iri riraba ribaye irya mbere, irya kabiri rihinduke do, irya gatatu rihinduke si. Ni ukuvuga iki? Niba tuvuye kuri no, iyi ngiyi izaba ari do dièse, ntabwo izaba ari, kuko ni hano twahereye hano tugaruka inyuma, twahereye hano tugaruka inyuma. Ubwo iyi ngiyi ibaye iyi ni rimwe, ko tugomba kumanukaho gatatu. Iyi ni kabiri, iyi ni gatatu. Dusubira inyuma. Ariko mu ntondeke isanzwe, iyi ngiyi ni gatandatu, iyi ngiyi ni karindwi, iyi ngiyi ni umunani. Noneho twumvikanye ko twabonye ko intera ya gatatu yitwa ngwiza, iyo ifite utugere, ifite ingere ebyiri. None hano intera ya gatatu dufite hano igiye guhita yitwa mpina, kubera ko hagati ya si na do dièse harimo ingere, ariko hagati ya do dièse na re harimo akagere. Kandi twabonye ko mu gukora ingenajwi mpina tugomba kubanza kureba intera ya gatatu, intera hatatu yayo igomba kuba ari mpina, kandi intera hatatu mpina igomba kuba ifite ingere n'akagere. Bisobanuye rero iki? Muri gamme ya ré majeur tuzaba dufitemo gamme ya si mineur. Gamme ya si mineur na gamme ya ré majeur byubatswe n'amanota amwe. Gamme ya ré majeur na si mineur byubatswe n'amanota amwe. Kwita kuri iyo formule ituma uza kubona ingenajwi nsanira. Ingenajwi nsanira ya ré majeur ni si mineur. Ingenajwi nsanira ya ré majeur ni si mineur. Uyibona ubigenje ute? Uvuye ku mbimbuzi ngwiza ukamanukaho amanota atatu, uhita ugera ku mbimbuzi mpina iri muri iyo ngenajwi twabonye, twahereyeho tujya gushaka iyo mbimbuzi mpina nyine igomba kwitwa ingenajwi nsanira. Turabashimiye ko mwakurikiye muri benshi nk'uko bisanzwe. Ariko kandi mbere y'uko dusubika isomo, dusoza irya none, turabibutsa gukora share, like. Muri comment turakomeza kwakira ibitekerezo, ibyifuzo, ibibazo, kugira ngo turebe uburyo twakomeza tugatunganya isomo rikajya ritugeraho ritunganye kurushaho. Ariko tunabibutsa ko subscribe ari ngombwa, utarayikora n'ubu uzi utarayikora, mwibutsa ako kantu kugira ngo isomo rijye riza ahita ribona ku buryo bwihuse. Mwibuke kandi ko kwiga ari uguhozaho. Uko amasomo agenda akurikirana, ni byiza ko mugira imbaraga zo kujya muyasubiramo. Iyo uko muyasubiramo niko mugenda mugira uburyo n'ubushobozi bwo kumva azagenda akurikiraho. Ngaho rero nimukomeze mwige kandi mwigire kumenya. Murakoze, ibihe byiza.